niba ubona umwana yibereye ku cyangwa yakeye afite kebo yiwabo mu nzu nziza utabwa ati urani ndaya ati cyaramuhiriye sibyo siko mumeze ngo cyaramuhiriye ngo ibiki ntuzoyayakuye ntuziwe na niba akora cyangwa gizuti natujwe n'ababyeyi yuko buri wese yigira nahagaritse imiteto n'ibyo kwirirwa imuhira nta gutega amaboko sinshaka ikiruhuko imbaraga mfite sizo kwirirwa mu micuko nakati y'urubyiruko rushita urwa n'ibishuko batazi kwishyira hamwe ngo bumve bafite ireme nje niyubaka igiteme ababipinze mu ihebe nazengurutse imisozi ibyo mbabwira sinzozi ubu mfite ubushobozi miro wani ndarapa ibyo mvuga si ubusazi mu byo nkora ndi umuhannyi ndi umukobwa uzira icyasha unziye ndamubasha ndi umuhigizi kumasha mfite ubutunzi rubasha ndakomeye bikomeye nje ntabwo noroshye nakati yabo avuga ko mba ndeba icyoroshye abavuga ko imbaraga z'umukobwa ari uburanga nge siko biri rero ibyo ngibyo ni byo biba byaratubabaje bikaduha amasomo mu buzima tutazibagirwa uwaje unyiyemeraho uvuga ko utikoraho unyize si ibitangaza by'ibyo ugiye kungeza wubatse taje ku munwa uza kubura ukugana nkugira inama uravuga ngo umusore n'uwikina kuko komeza ubikore ibikorwa byawe byagure kuko nje narakumenye sinshaka ngo nsuzugure ubaho ndi nta mikino ubundi no mu mirimo ndakomeye bikomeye nta wankuramo ibindimo nta usansanga ku cyapa ntegereje umupapa ibyanjye ni ugutsapa miro wani nkarapa Even even mi gente no mongwa the son of Africa biz bakini ego golden coin bugawe hita nje wendi twa kesire kanizere kumeze neza uri mu Rwanda hanze Rwanda muri Africa hanze ya Africa of course udukurikiye uri mu gitondo cyangwa se mu bitandukanye ni mugoroba ibyo urimo byose reka tukubwira ngo isha ni ihirwe niba ibyo urimo bitari kugenda neza cyangwa se utameze neza nawe reka tukubwira ngo wihangane kandi keep pushing ibintu birageraho bigakunda bikagenda neza hano turi Kigali i Rwanda turi kumwe n'umukobwa tukuye n'umuntu w'igitsina gore turavuga umukobwa usana umugore cyangwa umugore usana umukobwa kaburankubise ibi byose kaburankubise cyo ntinye sizina ntinyamahane yawe ndese no munyamahane eh ndende munyamahane ntabwo byize yo ndese abikubwiye Ngende ntabwo babimbwiye ndabyize ntituziranye se nyine urabizi neza ko ngende umunyamahane ndabizi neza bibaze none hizo sikwengire kunzanira kakanya ngese ndu umunyamahane gute ubwo se uwabwo se ntureba icyo nicyo nashaka ngo umukobwa w'inshinzi baramubwiye harya byagenze gutera hari umugore wajya baca ngo nindi ubivuzeho gashahurwa eh batushira isoni ubwo se ati nindi ubivuzeho gashahurwa none nawe nuko mbere fani nuko nkubereye nyine ese nagura mu izina ry'ubuhanzi tuzatugomagara we nana makuru hagaze aho niko ku Françoise ako urumusaze cyatwara mu mutwe twaje ni uzuye man ani sani muri iki kinyejana ngo Françoise Francine la Francine ubu njewe Francine munusa na ngo ni Françoise urapa n'uzuntu kiki Nagabonye abantu bitwa ba Manuel bari bari proud y'amazina yabo. Na muhanzi nzi none mu raperi. Bamwita Mira. Mani banyita Mirawan. Eh Mirawan bamwita Mirawan ariko nyine na Fani Fani ni Françoise rwose. Nabyo nuko. Fani naryo ndaryubaha ko ni izina ababyeyi banjye banyise. Ndarikunda cyane. Ni Fani se cyangwa Ni Fani. Byavuye ku ki nyine? Mega turabizi. Byavuye aho uri gukeka wimbaza byinshi. Ni byawe mi. Kuki mama mushaka kudukorera ibyo bintu? Icyo kibi cyane mama muri kuduteza. Aho ntabwo turi beza. Eh wapi muri babi cyane. Eh ubu si ikiganiro kirabara kutangiye turwana none umwuka byaramwe ariko kiraba. Turarwana turarwana ariko kiraba. Kutanshobora se. Nje kiza. Shaburetse ako nuko batari kukureba nuko mutari kureba uyu muhungu urikuvuga ngo sinamushobora namuterura nka mudunda sinamuzamura ni njye urwuvuga wowe nyine yesu kwaje wowe biro bingahe cyangwa nkuterure jewe mite yego nterure nerura turebe ni dusoza ikiganiro nari bunterure tuzaba tubivuga ubutaha tuvuge uwateruye undi cyane tuzatanga gihamya anyways meze neza shamize fresh nari bikabije urasa neza pe nubwo zanye ubushinzi ariko urasa neza rega umugore w'inshinzi niwe mwiza ngo ni nawe ari inshinzi ahubwo wana wanshinga we kikandenga umugore w'inshinzi umugore w'inshinzi niwe mwiza ushingiye kukize shingiye ko nyine umugore w'inshinzi utapfa kumumenyera umubwira ibyo wiboneye ahita gushingaho
numugabo wese amushinga cyangwa nabagabo bandi eh hoya ashinga ku bandi bagabo ariko nabo washinga ku mugabo wawe ubyo ngumugore w'inshinzi no mu rugo arubaka eh arubaha cyane arubaka nyine arubaka nyine none se ubwo wamuzana hehe inshinzi rega no mu rugo ukomeza ku inshinzi oya narwa inshinzi mu rugo none se wabinshinzi imbere y'umugabo wabinshinzi imbere y'umugabo se wabuze icyo waje gukora ari igiki cyambere y'umugore agiye kubaka basika agiye kubaha umugabo we akakora inshingano z'urugo ibyo urimo byose ukabitaha ukabisiga inyuma mubi ibintu nakwikora ubu nago nabyikora ndi umugore ariko ngo nabwo yababaye wowe hoya none se ubwo wabyigira nyine ibyo ngibyo wabugize ibyo utari byo wowe turabizi usanzwe uri inshinzi ugiye ku mugabo ushatse kwigira ubutari we nyine kwigira ubutari we ahubwo iyo ushatse niyo utarashaka biba bitandukanye rero iyo ushatse usiga ibintu byinshi inyuma ukamenya ikikujyanye mu urwo rugo urugo ntago ari imikino urugo si ugukina none se waba uri inshinzi okay waba utazi icyo ushaka ukazamenya icyakujyanye mu rugo rwawe uri umukobwa ntuzi icyo ushaka ugeze mu rugo rwawe nibwo uzamenya icyakujyanye nyine ikiba kikujyanye ni uko uba ugiye gushaka nese icyo uri umukobwa kuba ubi iwanyu cyangwa uba geto niyo ugiye gushaka umugabo nyine uba ugiye gushaka umugabo ugiye kubaka urugo ukabyara kwa mama w'abana ukamenya urugo ugakorera urugo rwawe n'abana bawe ubu tuvuge ko uzajya mu rugo ukitonda nese ubundi ngenda umunyamahanene nagukubita nabazaga abantu bari kugira ikiganiro bazatubwira nzagukubita njyewe noneho wanankubita seriyese ubona nyine nk'urugero wenda nshatse ukanshyira nk'amaguru ubona nagutembagura njyewe nawe nagushaka ni ukuri kw'imana uzi ko wakishyura urupfu urabonye abona ngo yicuyiza nibwo naba njya he ariko kesi reka nkubaze umva uzi uyu munyamakuru uri kwinkoresha yitwa kesi nawe ibaze kesi niyo mpamvu ataranshaka iyo bayitwa Manuel wari kunyemera cyangwa Theodore cya Theodore cyangwa Cyprien Cyprien ariko bagira amahane bajyana amafaranga ariko abenshi bagira amafaranga amahane Cyprien urayazi ariko ba kesi baba bavutse ejo bundi nta kintu baba bafite baba bakiri abana bishakisha bwo si bwo koko ndabyemera niyo mpamvu rero utabikora numva kandi niyo nawe mfite ubwo bushobozi fani rwose sinajya gupfa ariko wa mugingo wawe neza abantu mani uziko bari bugire ngo koko ni ibyanya byongera amahane ntuye ntabwo ari ibyanya ubu sinavuga ko ndi kubaho ko witonda babihakana bashingiye ku cyo hoya sinitonda sinanagira n'amahane nako muri make ubundi byamenwa n'uwo turi kumwe ariko ufane buriya wenda ndungo tuba turi kuganira si byo ariko n'imana yabivuga ngo ntukaba akazuyazi wowe ugira amahane ntayo ugira yego cyangwa njye nditonda ngira amahane mu gihe kiri ngombwa ntawe utagira amahane iyo mahane se niryajya aba ngombwa njye ngira amahane mu gihe biri ngombwa nk'umuntu akaza akamenyera akaza akamfatiraho swingi ndamubwira ati Yesu ukazimfatireho si yaza zimfatiraho ambaza iki ubu se washobora gutera umugeni wowe njyewe ntawutera biri ngombwa nawutera umenyereye se wanyica mpagaze nk'ikigoryi yego ubundi wamurya inzara inzara ubwo si inzara waba uriye umuntu kubita ingumi nziza y'iryinyo ukarikuramo ntabyo washobora ariko se nabishobora we ako ntabwo wenda sindarwana bya nyabyo ariko ngo umuntu anyiyinjije agashaka nko kunyica twahangana cyashaka nko guca inyuma ukamufata kurusha inyuma se hari ubwo baba bayimazeho se ayigarura kiriya yindi inyi se ubundi inyi fani inyi sorry fake none se reka nkubaze umuntu yaguca inyuma ugatuza okay tubana ari umugabo wanjye akanca inyuma sibyo ntagapasi namubaza impamvu twabiganiraho nkamubaza ibitera n'impamvu imutera nyine nkareba ikintu kibimutera nkagikemura abagabo benshi iyo baciye inyuma bavuga ko nyine nize nzirwaza ujya wumva abagore bene wanyu bakubwira iyo abagabo babo baciye inyuma babaha nyine umugabo aciye inyuma umugore wiwe erega abagabo mwige muremanwe irari sibyo ahubwo wowe nshinyuma simbimenye
kuko nta mugabo uzabona utazagusha inyuma kuko ntagabaga bari marayika abagabo baremanwa kantu kirayi sibyo n'umugabo nzashaka ndabisika wenda azabikora gusa nzagerageza nje nkora igishoboka cyose ariko nayo bikora ajya agenda kuko nundi azagera ahandi yumve nta birenze n'asubuni iki gishoboka cyose wakora kuri umugabo ntazagucira inyuma koko icya mbere wubaha umugabo wawe kwamutega amatwi ukamwumva ntumuzane hamahane sibyo nyine wowe ukamwereka ibintu byiza gusa yego nta zibara zitakumanya amahembe ariko ikintu cya mbere umugabo ni nk'umwana umugabo yimufashe nka kuri ubundi ufata umwana nyine sibyo ufata umwana ukamuha care ukamutetesha ukamubwira wenda urashaka iki cyo kurya uyu munsi turarya iki ushaka iki urifuza iki nyine utuntu twiza ubundi ibintu byose umuntu akorera umwana ajye abo bagiye babikorera umugabo uzabishobora wowe ari umugabo wanjye Sani cyane hamukorera. Nta nakimwe. Byibuze anciye inyuma naragerageje ibintu byose twatandukana. Sibyo? Ariko anciye inyuma simbimenye nkumva n'umuntu ari kumbwira ngo umugabo waguca inyuma. Namubwira ati uraza kumbwira ngo umugabo wanjye anciye inyuma ibyo birakureba. Sinabyemera. Ariko mufashe. Ko tadutandukana. Nta mazi ashishyo mushyirizo. Oya. Twatandukana mu mahoro nta nabantu babimenye uko ninge waba uri kwiteza abantu. Nise nyamushyurije nka yamumena bo bakamfunga cyangwa mu kimwe nkiteza abantu. Erege niyo ufashe abantu ukababwira ngo umugabanya nshinyumanga ibiki byose babagore baraguseka. Baravuga ati mbega umugore w'ikigwa rya disi umugabo wamucinyuma bakanyana bakuvuga. Ariko iyo ucecekeye ukabikora mu ibanga. Iyo ucecekeye ukabikora mu ibanga rikomeye nta umenya ngo ni ibiki. Uraceceka. Kesi na ngombwa ngo niba wenda mufite umwana byaye ngo umwana wanya bimenye. Kuko bigira ingaruka ku bana. Muracaceka nyine ukaryuma nyine wowe kigumanira ibanga rya umutima wawe nyine ukabyihamanira mwebwe ubwanyu nyine mukiyeranje mukabirangiza ibyo bintu Imana izagufasha ro kuzabikomeza bavanga ngo utabusi cyabwita ubumera wasanga nawe ari ibyo ngibyo yemereye mushaka n'ese ubu ndu umwana ubu ni nk'umugore ukora akavuga ati ceceka wa mwana w'umukobwa oya ntabwo ngiye ndu umwana ibyo mvuga ndabizi ibyo uvugura bizi okay sans rero funny nubwo kwese tugurukana tukigira mu birere abantu barakuza ariko bakoze nka fani w'umuhanzi barabizi kuri umuhanzi ntabyo bazi cyane ariko nyine barabizi man nge nyine mu busanzwe ndo umuhanzi ariko mushyashya ngiye kubatamo nyine bamenyereye mu bindi bintu ibiganiro bamenyereye mu mafilime mu bintu nk'ibyo ngibyo ariko ntabwo nyine bamenyereye indirimbo ariko nimbatamo ingoma ya mbere bazahita basara uredi irindwi iyo tunayibateguze vuba cyane sibyo cyane vuba kabisa ngiye mfite ubu ngubu manager ushyushye cyane ndamufite ubu ngubu birashyushye kabisa ubu ngubu mwitegure imizigo ya hatari ngiye kugenda mbatamo ko ubu mfite manager kabisa ahubwo reka tugiye vuba gahunda tuyigeranye vuba by the way indirimbo yawe izaba yitwa Scovidi ariko hari indi nanone ngiye gusohora ni nyinshi cyane ngiye kugenda mbahereza ngiye kuzagenda mbavangira mbakubita amapiano mbakubita ibiki ibintu byose ikoze mu kise n'amapiano ni rap ni rap katwumve ikintu dutegereje nyine dusogongeza ubashanje kuvuga nga kapera twumvishe twumve bumvishe tuza gute cyangwa see the outfit ahubwo si munani nabica mani narabica neza bya nyabyo reka tubanze twiyumvirize uko biri ndabatamo yitwa Scovidi indirimbo yanjye nanditse bwa mbere mu buzima bwanjye nyine ndayubaha tu rero nzabatamo video vuba manager wanjye nzajya namubereka akenshi nyine nzajya namubereka ku mbuga zitandukanye nyine mu mwitege nyine mani ni umutipe umva utwika kandi uzi icyo akora kandi azi gukora azi icyo akora ibyo akora arabizi manager gusa se cyangwa ko numva umuvuga nk'aho hari manager oya ni manager gusa nta muziki nawe nawe ndamuzi rata cyazo ntabwo uri kumuvuga kumwima credit wasanga ari n'igihuha okay funny story yo kureka story ya Scovidi
inspiration zaturutse reka twigane biri se none reka tubesere fan izo okay reka kumpe story asko biri byaje bice uravuze ni ndirimbo wanditse bwa mbere mu buzima bwawe ni na byiza by the way igitekerezo cyavuye ngiye nakuze nkunda baraperi nabyirutse numva ba Jay Polly ba Riderman nyine nkumva ndabakunda cyane rero nyine naravuze ati ngiye nzaba umuraperi ntitaye ngo ijwi rimeze gute ntitaye ngo ninjya muri studio ngo producer ngazayibona gute ngo bizagenda gute 2018 nkiri umunyeshuri nibwo nanditse indirimbo bwa mbere nandika iyo nandika n'indi nkajya studio producer akazi nkasa yarazibuze nkagira ute shani birebire nyine abantu bazi iby'imiziki barabizi nuko nyine ariko nyine byaturutse nyine kubanye nge nikundira baraperi mu buzima busanzwe so indoro iyo ni inkuru kugira ngo siko biri byarabyo byose umuntu acyumva izina ashokwiri rating n'ubuzima busanzwe turimo gasanga wenda hari ibyo uri kubwira abantu katari kubiri igitekerezo cyo kwandika nubwo tutarabuze kujya mu ndirimbo bazayumva neza ariko byavuye iryo zina rifite aho rihure naho kwigitekerezo ko kindi mbese gutyo impamvu nyine nuko nyine bijyanye nuko nyine iyo hari mirongo imwe n'imwe iri mu iyo ndirimbo kandi ariko mbyumva ikindi siko biri ni indirimbo nanditse abakobwa muri rusange sibyo abenshi abakobwa bajya batwibeshyaho ariko nago uko abatipe mutubona nago ariko tuba turi babona gute ushobora nyine kubona umu baby yambare neza nyine murabizi ko abanyarwanda duteye niba ubona umwana yibereye ku cyangwa yakeya afite keboy waba mu nzizi utabwa ati urani ndaya ati cyaramuhiriye sibyo siko mumeze ngo cyaramuhiriye ngo ibikintu ntuzo yayakuye ntuzi wenda niba akora cyangwa gizuti nge rero wenda mu bintu byinshi nyende umukobwa utandukanye nuko nge mumbona cyangwa uko ngaragara tandukanye cyane rero nari nimbyo ndirimbo nereka abantu nyine ko ibyo bankeka atari ko biri cyangwa ibyo babona ibyo bakeka nyine ku bakobwa muri rusange kuko niyo bakobwa muri rusange iyo bakobwa bose nyine nabahangiye ibyo bintu nyine ni experience yakubayeho ubona ni nk'iki bagukekaho nibyo wari uvuze byo kubimere nk'iki cyangwa oya nyine ushobora kubona umuntu nyine ukamufata uko atari kandi nawe urabizi ukabona umuntu nyine ukaba wamukekera nk'ikintu we atari cyo cyangwa ukamufata muri kote ushaka kandi bari mu kuri nanone biba ariko gukeka n'icyaha gukeka se si bibi ako nabivuga babizi uraho nta kintu ukora kizwi uraho gusa kugera muri kizwi niba uba ufite akazi ni ngombwa ngo ujye hariya ngo ukamamaze ngo ngiye nkora iki ngiki ngo mvana amafaranga ahangaha nese abagabo mwebwe tuba tuzi muyakura he ko hari abagabo badafite akazi kandi babayeho neza kuki se tuzajya twinjira muri life yabo ngo tumenye ngo uyu mugabo ko ameze gutya na gutya amafaranga yakura he ariko mwebwe mukagenda nyine ku bakobwa muvuga ngo uyu mukobwa yankameze gutya na gutya amafaranga yakura he ngiki mwebwe abagabo muyakura he umukobwa yiriwe yicaye mu rugo kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu cyane amanywa na nijoro kwese ko ashaka kugura imodoka cyane none se ayo mafaranga se mwacukura wenda afite nka papa we w'umukire wa wayimuguriye cyangwa wenda yaranamuteganyirije yavutse ya cyangwa wenda yavutse waba afite ibintu byinshi cyane baramuteganyirije rega ntabwo rega wewe umukene nukarebe iwanyu waravutse nabi ngo umenye ngo n'abandi bavutse nabi ntuntuke tangiye gutukana wenda kariwe ndi kubwira none se niwe turi kuganira ntabwo hano hari kamera ntabwo ari njyewe tuba turi kuganiriza abakunzi ba yawe TV sibyo amahane yawe ahita atuma ngira ngo ni njyewe uhoye ntabwo ari njye njye ntanze urugero kuko ndi kureba wowe niwe ndi kureba yego wari utubwiye nukabone wa umuntu nimukabone mwaravutse nabi sibyo ngo mwumve ngo n'abandi bavutse nabi wa muntu utera comment ngo uyu nguyu ngo ni ndajya ngo ibi yabikuye he ngo iki wowe nyine ujya ku rugero rwawe kuba waravutse nabi murya ikijumba mukarenzaho amazi hari umwana wavukiye mu mafiriti hari iwabo hari imitungo akicara agahera kwa mbere yicaye akageza ku wundi wa mbere akagura icyo ashaka sibyo twita mu gatira yabikuye mu burayi kandi abenshi baba bari singo bameze gutyo cyane abenshi baba bari singo abahungu bati
Ok, qui est-ce que tu as dit? Tu as dit, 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 t
man. Reka twikwigarukira mu muziki. Ubwo urumva ibyo ari byose ibyo kwaganaga ni ikibazo nawe ngubaje ngo inspiration yavuye he? Ufite ibyakubabaje pe. Ibyo bavuga ku bakobwa ibe n'abahungu ntekereza ko iyo ndirimbo yego yimbye abakobwa akana abahungu ishobora gufasha. Hanyuma audio yaramaze gukorwa. Ni ya bose ariko cyane cyane kubabye. Cyane cyane abakobwa. Eh, audio yarakozwe se? Audio yamaze gukorwa manager arayinkoreshereje. Je suis un manager. Oya ntabyibanga kuko wangira atandukanye mwa bakobwa mwe niba mu mwara ahuye na ba manager b'ubufu nyo wangira atandukanye ese nyiri kuko ntabwo abantu bose ari bamwe ubona ni iki gituma abakobwa mu Rwanda kuko gose undi afite aba manager ni bangaye ni bakeya naba afite ntibarambana ubona biterwa n'iki ndavuga ko gwa bahanzi biterwa no kutumvikana hagati yabo cyane uburyo babateye buri wese wenda afunze umutwe ku ruhande rwewe ubona icyo kibitera se Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Terwa n'uburyo yitanzemo cyangwa nibyo babarumvikanye. Na Serge ruswa mu gihe regura yisabwa. Cyangwa se na ukayitanga biranashoboka. Nanone ntabwo abantu bose ariko babateye kimwe ujye ubimenye. Nese uko ujya wumva abantu bavuga ngo abagabo ni babi cyangwa abagore ni babi. Nese niko abantu bose baba ari babi. Habo harimo abahiriwe n'abatarahiriwe. Rero ni nkuko nibyo ngo ibyo ariko biba bimeze mu buzima. Ntabwo abantu bose rero ari babi. Kena nkuko abagabo bose atari babi nkuko abagore bose atari babi nkuko na manager bose batanga atari babi abize bahagarariye nuwawe nabo Imana ijye impano umugisha oya uwanye Imana ijye umugisha rwose ni nk'Imana yamuzanye reka twiyumvira kapera kuri ndirimbo hanyuma tunabisimuke tujye kubindi okay ngaho nuko itangira eh gwe kuya ngiyo ndinjye kugwa kuyindi okay nta kibazo Natushwe n'ababyeyi yuko buri wese yigirana hagaritse imitetoni byo kwirirwa imuhira nta gutega amaboko sinshaka ikiruhuko imbaraga mfite sizo kwirirwa mu micuko nakati y'urubyiruko rushiturwa n'ibishuko batazi kwishyira hamwe ngo bumve bafite ireme Jenny, you watch it, tell me about the prince and he having a single root simisozi, jump up gira sensozi, who won't fit to shovels, Miro one in Dara pipe, jump for gasu, Sazim, jump around to Muhani, no Mukoko City Chasha, Unzi and the Mubasha, no Higgins Kumasha, fit to Rubasha, the Kwame, Kwame, and have an order say, Nakatia, Fuga Kwaman David, or say, above car, Queen Paraka, Zumukob Garubu Rang and just call Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Washunyemeraho uvuga kutikoraho unyitse sibitangaza by'ibyo giye kungeza ubatse taje ku munwa uza kubura kugana nkugira inama uravuga ngo umusore n'uwikina gako komeza ubikore ibikorwa byawe byagure kuko njinara kumenye sinshaka ngo nsuzugure ubaho ndi nta mikino ubundi no mu mirimo ndakomeye bikomeye nta wankuramo ibindimo nta usansanga ku cyapa ntegereje umupapa ibyanjye n'ugutsapa miro wani nkarapa yeah wow men korahan Wow, eh, quoi, mon sujet? That's massive. Bien, je suis test. Où est-ce que tu es? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Chane.
ahubwo wabagahe mugane wababaye nabagahe nabagino wao ni byiza outfit ya uyu munsi ijyanye ni ntabwo ari kunci kutandirimbe utamaka pera wambaye neza cyane aka kabange bakita bari wakabona okay hanura akabona kameza mhm eh wewe eh han uratuze duteye gutya ariko ntakuramo nagasa nkaka kandi ndi gukareba nyine uri kukabona aka kanya kuko mira wanagafite nta wundi muntu urakabona mira eh cyane aho turagendanye ega mahane bega maha akuna kumusima mvura umunyama abaraperi mana umuntu aba yararakaye sibyo aso harakajwe n'iki fani urasa neza ufite amafaranga uko wabivuze ikibazo ntacyo urakisiga ruje bikagu eh waruvuze eh waruvuze ngo urakisiga ibintu by'umutuku bikagufata biramfata anyiza ngo warababaye urasise ntaga ari kubabara inyuma sibyo kubwo nuko babara bitewe n'abantu biyise fana umuntu akwabaje cyane mwarakundanaga njahubwo nta abantu ahubwo abantu ngiye bagiye bambabaza n'abantu tusakundanye nkababara njye abantu mba nkunda bisanzwe niwe kubabaza n'umuntu ukunda n'umuntu w'inshuti yawe arakubabaza tu hari gihe n'isi nta nshuti ufite wenda nta bashuti bawe ufite wenda ubwo wumva ukunda sibyo ukumva nyine ntacyo tutakora ku bwabo nyine bo ntibabone bya bintu uko uri kubikora n'umutima mwiza bo bakavuga ngo kuba ari kubikora n'ubwirasi n'ubwibone ni ukugira ngo atwereke ko nyine arenze rero ibyo ngibyo nibyo biba byaratubabaje bikaduha amasomo mu buzima tutazibagirwa ariko nzasohora ingoma noneho y'umujinya irimo abaginga bose bagiye bambaza kandi wowe baragufunze njyewe wabo njyoze yo Trump yakoze nawe ntabwo mera nkazeho ariko sibyo njye sinatukana ariko nzabaye ikinyarwanda abantu bose bambabaje nkunda njye nta muntu n'umwe wigeze abishuti yanjye n'umwe ntigeze nkunda bya nyabyo ese ubundi kuki mwumva ko Trump cyangwa si umuzi cyane mwanjye mwiganisha muri uwo mujyo wo gutukana amabifu abaraperi kandi mani setuye mwe muri uva nkubwire wowe iyo nyine uririmbye cya kintu kikurimo nyine ibintu byose byakubabaje mu mutima wawe wumva uruhutse wajye ukivuga hanze izo n'ikintu ndi mujya gushaka ukibwira ndese ukibwira abose uri kwibwira ukibwira rero niwe mubi ariko iyo biririmbye mu ndirimbo hari uwo bifasha n'uwo baraciye mu byawe kandi tavuga ati shaba jinga n'iki n'iki ati nanjye iyo ndirimbo ikamufasha ikibazo cyawe urashyira kuri ariko ninza kubikubwira uzanyumvira ubusa uvuga ati hoya shaye bwo sibyo urimo niba iki n'ubugoryi ayi bintu biba by'ibitutsi nta kintu bifasha sosiyete kwenye ntabwo natukana nari ngo gutukana ari umuco kandi twebwe twahawe uburere twahawe uburere kuri deshire ya danje ipantaro sutura ariko turaza abantu kameramani araza kudufasha aze kuyishyiramo ipantaro irarenze ipantaro ni nziza niwe wayiciye gutya nako niwe wayikoze gutya nuko nayiguze nuko yayiguze uratinyuka ndatinyuka kuko ndashoboye pano uratinyuka cyane ugura ipantaro icitse urayambara kikwereka ko nshoboye nyine ndatinyuka cyane ushobora kwambara ibintu bicitse se gusa nyine uwo muzigo nkumenyesheje umuntu wese wambabaje nzamushyiramo kirema n'amazina iwe muhaya nyine nge ntabwo ngushyigikiye mama wo tuzamuzanamo oya ntabwo nyine ari sorry muhe uburere bwa nyina muhaya nyina nyine uburere uko nta burere abafite kandi ngenda bufite ntegera n'ukujya umuntu agenda n'inkoni mu muhanda muri kutwicira abana ariko muri gutukana mugashyira YouTube abana bacu oya ngiye ntabwo natukana oya ngiye ntabwo natukana kuko ntabwo gutukana ari byiza kandi ntabwo n'Imana ibyemera hagati aho ngaho nyine umuntu wese afite uburyo ateye uzayumva yasohotse ibindi byose tubyihore sinatukana okay that's great or then funny ushize shaye ibintu byatubayeho nimeruka kukubaza ibibazo bigenda kwa kundi ndababara ariko uyu munsi ndagufite abimwe mu rugendo uze kubikubaza hano niho kugira ngo kumenye nanubwo turi buze kugira ikiganiro kirekire cyane bamaze kumva kuri video niyo wapi kabisa iyo ndirimbo ariko ntudutsindira utazajya kumera nka za oya ntabwo dutsindira itajya kuba nka album ya Bruce Melody oya iraje njye ntabwo ndebera ku bandi ndavuga nyine utazatinda uzi igihe ubanza nindi iki sikaye nanubwo njye nkorera kuri pressure z'abantu ariko no ariko ukorera abantu no siko tugusabye nkorera abantu kugira ngo bishime sibyo ariko nta muntu uzaza uvuga ngo wowe ngumva ngo duhaye akagoma ngo duha kandi ngo vuba vuba kagoma kawe nyishuri studio
ni kabi kamaze kabari kabi na kibazo wewe wumva ari kabari kundi umuntu ashaka kumva ari keze bitewe n'isomo aba yakuyemo ngiye cyamene zandirimba ibintu birimo birimo inyigisho birimo ikintu kizima gifatika ntago najye ara hanze kundi nimbutse utuntu twamafuti zandirimba ibintu bihereza abantu isomo batabakoga barapo mu mwana sinze tuba twasinze ako gusinda niki kumurasinda da biterwa n'icyo wanyweye sibyo kandi cyo cyambere nibagafata abantu ngo babacire ubanza ngo inkwi ngo numusinzi ngo numusinzi none hose ko nabarokore bazinwa biheshe aho kuca abantu bafite abandi nyine bakabashira imanza twasinze ubwo se ukumva ajya kuri stage cha utumye nibuka ko hano mfite tazaje uvuga ngo ngwe inzoka ubwo se ibyo bavuga si ibyo byose nyine oya ngiye ndinywera nkanwa gake karingane bati nago ajya imbere abantu 500 urimbo tikoze ngo yego noneho bazi ko ngaba raperi ngo bose ngo bacoma sibyo ngo baracoma ngo reba ngo kirango ngo urumogi ngo umuntu akikoreye interview ngo comment umuntu akabaraje ngo ye ngo urumogi ngo rwigendera ibaze ngo farine ni ke niyigendera ngo yigendera ubusehe ni ke ni shamana niba ngo yetubiri twakwitahira cyangwa kamwe ikibazo cyakiri ngo nayikuguriye byagenda bite eya kwicisha noneho muri comment azavuga ama turi hano umuhanzi wa fake turasirindwa mumona hano nirwa mugura he nikane zo buntu ni mbobo ngegera shamana yanye nindamuka mfatishije byanyabyo ntari mu ruzonyera kumbona na hehese kumbona na hariya ku muhanda oya se kwiyemera uya nangara kwiyemera ngo kwihesha gaciro kagukwiriye kuko abantu iyo uri umustar ukigaragaza cyane sibyo umuntu wese aragusuzugura ngo kiriya ngo kirase sinkizi ngo kirirwa ngo sinirwa nkibona hariya ngo kinywa ngo bakigurira icupa ngo sinirwa nkibona hariya mani hari abastari bari mu Rwanda ariko mubona ku ma YouTube gusa mutajya mumfa gukubitana imitego mu mubari siba hari benshi eshi cyane hari wari wambona si njewe wowe se sindakubona uretse aha nkubonye ariko kuri sindakubona ni ukuri da ndetse hano arahandi kandi runo mustari byanyanze ruko mutari kumara muri kamera uyu mutipe uri hano nubwo twaherekanye turi muri blog n'umustari umustari pe zanje gusenga kwa kane hane ni cyacyo cyo kubeshya uhe nta cyacyo cyo kubeshya gihari sifana urasenga ngenda senga ugira idini usengera mu cyumba usengera mu cyumba aho nasengera hose cyo mfana uko Imana inyumva nta bindi hano nago twaje kuvuga ngo ngibiki ngo by'amadini gusa gusenga nibwo buzima udasenga ntiwabaho sibyo yego n'amadasenga babaho ariko ngiye nibaza uburyo babayeho uragerageza nyine ugasenga tu kuko udasenga ntiwabaho abantu badasenga mubayeho mutyo ko sananye biranshanga rega iyo usenga nubwo abantu baravuga ngo iyo usenga ngo uhura n'ibigeragezo byinshi ariko hari igihe uhura n'ibyo bigeragezo ariko inyuma hari ibisubizo ngera mu buzima busanzwe nubwo ndi n'umuraperi ariko njye nyine nubaha Imana nayikunda nta n'ikintu kintu ku isi nkunda nk'Imana nta n'ikizabaho n'umugabo wanjye sinzamukunda nk'uko nkunda Imana abaraperi kazi rwose ibirego aba ari byinshi hano ku mihanda ati discipline ni zero discipline niba noneho rero noneho ikintu kintu njya mu mutwe kikandya nkenda gupfa ni ukuntu mufata abaraperi mukaba batesha agaciro kandi burya nkubwiza ukuri muhaye abaraperi umwanya abaraperi nibo bahanzi ba nyabo bonyine babaho ushavuga ko bonimbo ntabanze abandi ni nko gutwika cyangwa kuvuga ibitari byo kandi nibyo abantu bakunda ariko umuraperi uzumva indirimbo yiwe sibyo ibirimo amasomo menshi cyane yaguhindurira ubuzima ufashe ba ukama ba Kevin Kadosu bambura ubuhanzi neza shangiye reka nkubwize ukuri nushaka kugenda ufata umwanya wawe ufata indirimbo y'umuraperi umwenda waba ukunda cyangwa wenda waba wumva ukumva wenda ntarimo utega amatwi amasomo abarimo ngiye kuguha wenda nk'urugero uzumve nk'indirimbo za Bulldog ziba zirimo amasomo agiye atandukanye kandi n'ibintu byakubaka barayidaman nuko sibyo ako na melody n'abandi melody biki ikinyafu ni igiki ikinyafu ni ntuza n'umurongo usere igice umuntu yakumvamo ngakinyuma akinyuma sibwo ibyo nibi cyabaririmba no sinazi ndimba himi za kumpiti nyine biraza wagira ngo yaratureze wagiye yarogesheje abantu nyine baraza twabyumva bikatubamo nka virus ariko umuraperi uzumva indirimbo ibirimo ubutumwa ndamutatamura kandi ibintu bizima biba birimo
Kevin Kaduravuzo ngo ntabwo yari ndamutatamura nuko nabikoze hano ibaze ngo ndamutatamura ibaze nawe icyo kintu icyo kintu niba ari byo nanjye nabiririmba none nka nahatwika cyane wowe ntabwo wabishobora ariko ntabwo wabishobora ndamutatamura ngo ngibiki wowe ntabwo wabishobora ngo uyu mwana ngo ndamutatamura bwo sibyo nibiki ubuhe uhereza abanyarwanda ubwo basaba babura gufunga bari abafunge bazeho nakubona umufungira icyo arahatutse ngo ndamutatamura nese ubwo n'ubutumwa ahereza abantu iriga nta cyane ngo ndagitatamura ngakinyuma ngo ndakurya kinyuma ubwo sibyo nibiki nazo nayo magambo yina ari nimbyo gusa iriga ngwe nuko umva ibyo mushaka ariko ndanza afite ubutumwa ashaka gutambutsa ubuhe butumwa se kimwe nuko nari nimbyo gusura ubwo wambira mbira ngiye harimo ubutumwa sibyo nese ari cyo numvisha makibi natojwe nabyeyi ko buri wese yigira sibyo kandi buri wese arigira ntabwo ari buri wese akenshi sibyo n'ibindi byinshi sibyo ariko abaraperi bose bava bakagera abari mu butumwa ntabwo ari buri wese wumva indirimbo za Racine sinda no mukunda eh uramukunda Racine ni umuhanga kandi akora ibintu bizima arahari ari hehe arahari Nese mugira ngo mukubitanira imbari cyangwa imihanda aho banye hose. None se ndimba Racine yiheruka sa kuryari. Ngiye ndimba Racine iheruka. Mana afite imizigo afite nundi agenda gusohora ahubwo vo. Ni mutaruna bizi. Naso ndimba nyene tuzumve tuzire. Eh iraje rero. Kandi irahari. Okay. Okay ngoreka ngoreke kamera yindi banye gusohora. Ndako ndayikwereka kamera nivaho. Mana baba bari gukora. Bari gukora. Baba bari gukora. Baba bari gukora. Bari gukora kora Racine nta. Ariko uzira Racine. Hari ndirimba giye kubatamo. Okay. Banza imuntu ubukrash ariko kuri Racine. Oya nini ganje ngo ndanamusuhuje ariko ari ndirimba afite agiye kubatama. Hari ndi mu rapper nayo wa Danjo no ufite indirimbo z'ubutumwa. Witwa JSB Kiros. Inde? JSB. Ese uno wahe. Eh go kuno wahe. Afite imisigo myinshi. Ahubwo ni uko utamuza ahubwo mise nkumenya ko utari umustari. Eh oya noze kumusta no kumenya amazina amazina ya ngira indirimbo. Kandi ni umunyamakuru. Ubundi wakwiye kumenya n'umuhanzi wasohotse uyu munsi. Nyine mbwira indirimbo eshatu ziwe. JSB se afite nimba bitakarwa uri kumva takarwa nziza byatari n'abantu bakunze benshi cyane sibyo ndeka turamutwikire nta kibazo ya kabiri uri kumva hoya wivuga se ngo wivuga ngo ngi ya kabiri ahubwo afite nk'icumi afite indi ndirimbo yasohoranye na Nandera awe uyu muraperi Nandera Oya mani njewe nuko ndi kumwibagirwa uwo muraperi sibyo ariko nyine mani ararenze naringe nakore cyane ngo simuci intege nakore cyane kwera gwamuci intege kandi noneho nawe agira indirimbo zirimo inyigisho ntagagira ibintu ege nta mundi yindi mustarimo inyigisho ntagagira ibintu by'amafuti ibyo wita inyigisho kuri wowe sibyo inyigisho kuri nje bo nivuze kwandi zitarimo inyigisho mbi sibyo ariko nta muhanzi ujye kwimba afite indirimbo afitanye na Parkson Ura manza bi downloading. Hoya nuko nani nyibaje ukwari nyibaje Parkson. Shout out to him. Hanyuma se fani turimo turagana ku musozo w'ikiganiro. Yego. Zimya gatoroshi. Yego. Turimo turagana. Zimya gatoroshi. Eh oya. Kari kari kwaga. Umva. Turimo turagana ku musozo w'ikiganiro. Kwa turimo turavuga kuri outfit n'indi bigiye bitandukanye. Ufite uzufite gahunda se ndende mu muzi cyane byandi byanyu kuduta muko tubiri ukagenda ukazimira. Tukwitege. Kigero kingana gutyo. Je mfite gahunda ndende mu muziki. Njye sinzambifatanya. Njye nyine tu. Umuntu wanjye ndashaka kububyaza umusaruro mu bintu byose. Urabona ko industry yacu irakinnye abakobwa ku kigero by'umwihariko noneho rap. Urabona ko harimo ikibazo cy'abakobwa nyine bacika intege. Hari nabo nabonye ejo bundi. Uri umukobwa yitwa Ndera ugiye ku muziki. Witwa Ndera? Ndazi nimwibuka ndazi kumukubwira. Ariko arahari. Ntabwo ari umuraperi ndazi kumukubwira ninze kubika izina rye neza ariko niba atari umuraperi niwe rwo namumbwira sinanamumenya ibyo bintu ariko nugu namumenya ni umuhanzi so rero ufite gahunda ikinyino tukwitege cyane nawe ugiye kuvamo umuziki oya ntabwo nzawuvamo nuko uzuga kubitaho icyambere hari ubugiye gutukuga icyambere nijeje abanyarwanda nuko musingiye kubahereza ku bwinshi kuko mfite manager serie ikindi cya kabiri nanye nzashyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo bigende neza okay sasa nubwo butumwa wagenera abakobwa bagenzi ba bari muri industry by'umwihariko tunagenera abakobwa bagenzi bangira bari muri industry ntibakagire nyine ntibagacika intege bajye bakora cyane kandi ntibite kuri komite akenshi aba baby
aba baby benshi bacika intege kubera ngo commenting ngo abanye commenting bingi ibintu bivuyemo ngo ndasazenga iki nikagira umuntu kubwira ngo n'umuntu nakubwira ngo ikintu cyawe nikibuzamwihorere kuko bari ishyari nje cyo nabagenera no gukora cyane tuka ntibacika intege ubu ngubu nkanje sho buni nzamba vangira imizi cy'ubundi kwiga ibintu byo DJ DJ Mirowan ngiye kubahereza rano ibintu bya danje nibyo ghosting asa ubwa mugani yabura ghosting nako mbikunda nako bikunda nacyo nza tuvangira umuzi cyo enjoying ye kubavangira umusi muri iminsi ubwo rero reka dusoneze ikiganiro hangaha tunagushimira cyane ko washi kuri yawe TV Mirowan funny Mirowan Instagram yaje skwitwa social media funny TV show YouTube And hose mundi ni funny TV show YouTube ibintu byose ni funny TV show okay reka tugushimire cyane ubwo nubutawe turacyari kumwe asante oya turi kumwe man po nubwo buri kuneza abantu asungutiza abantu guti nari bituri kumwe asante